nakimara kubimenya ubwo nicaramaga cyagarukiye aho ngaho bimwe byababyeyi narivumbura utangira nyine kuntoteza mbwira ibintu ntumva nyina ntuka ariko nkavuga ati n'ubundi ni hahandi nzi ko nta kibazo nyine imiji zashira bigeze aho nawe yigendera nyine nyuma uwo muntu uwo mugabo wari wagutenda cyangwa se uwo musore byanze bikunze yarakurutaga kuko urumva wari ufite imyaka mike akimara kumenya yuko cyangwa se ukimara kubimumenyesha ukamubwira yuko yaguteye inda mwakoze iki yatangiye kugufasha byagenze bite ntabwo yigeze amfasha nta n'ikintu umwana kiwazi nyine nibwo byatangiye kugaragara nkumva nyine nagize inda nini mbese kubyumvisha birananira nyine kubyumvisha ko natwite birananira numva mbaye undi muntu bamwe banzira inama zo kuyikuramo tuvuga ati oya ntabwo nayikuramo twongeye kubaha ikaze abakurikiye neto lax online nk'ibisanzwe uyu munsi tukaba turi kuri tere tukaba twasuye umwana bivugwa yuko yabyaye afite imyaka 15 yonyine ku myaka 15 ababyeyi bagahita bamureka bakamubwira ati jya kwitunga n'umugabo wamutinda nawe akahita atoroka tukaba rero iyo nkuru twari twabimaze iminsi tuyumva turavuga ati haneto lax reka tujye kumutohoza tuganire nawe tumenye ngo bimeze bite atwibwirire mu magambo ye nkaba nababwira ngo ntimucikwe tukaba twageze nahangaha reka tubanze tumurebe uko bimeze kaze nanone ku bakurikiye netolax nk'uko twabivugaga tukaba twageze aho twari tugiye twaje gusura uyu mubyeyi umubyeyi w'umwana tugiye gusura umubyeyi w'umwana ariko we wabyaye wabaye mukuru byanze bikunze tukaba twari afite sitori twari twumvise wenda twaganira tukareba ko wenda abakurikiye netolax n'abandi bose muri rusange wenda muri wa muco usanzwe w'ugufasha ukaba ari ikintu twazamufasha kuko ufite sitori navuga ko bibabaje yabyaye afite imyaka mike cyane amaze kubyara umubyeyi nta bufasha yigeze amuha ndetse n'uwamutinda nawe nta bufasha yigeze amuha kuko yahise anigendera aho twari twageze aho abari turabanga katumuganirize nkaba namusaba agatangira twibwira kwitanga iradukunda emire iradukunda emire ukaba utuye agana ntuye mu mudugudu wa Kiruhura hanyuma buriya ni ubuhamya cyangwa se ubuzima bw'uko warabyaye kuko warabyaye ukiri muto cyane emire wenda ufite imyaka ingahe ugeze amagingo 16 umwana wabyaye ubungubu afite imyaka ingahe umwaka none utangirira muri izo ntangiriro tubwire mu by'ukuri ubundi byatangiye bite njye mbona ari ibintu byiza mbese numva nta kibazo numva ko nta nabyara igihe kitageze nyine abahungu niba nyine barashukana akajyana ucukisha utuntu kanjyana ahantu nyine nkajya icyo nshaka bikarangira n'ubundi dutahanye ariko njyewe ntazi intego ashaka kugeraho nanjye nisanga ntwite wenda sa nk'uhera ku itangiriro neza utubwire ubundi uwo mugabo wagutenda mwamenyanye mute icyo gihe tugiye njya kumenyana nawe twamenyaniye muri saro yogosha nanjye nagiye kwiyogoshesha nk'umukiriya tangirira aho ngaho nyine yanyibwirishwa ngo yankunze kandi ari ubwa mbere ambonye anyibwirisha utugambo twiza aranyogosha ntindaho no gutora amperekeza duhana nimero nimita nisubirira i Kigali akajya aho namamagara nyine tuganira ibintu by'urukundo mbese koko byashyushye ni ukuvuga ngo wabaga i Kigali mbere yuko mwita nyine mbere yuko mbyara i Kigali wakoraga iki wakoraga muri saro ngaha rero dukomereze wari waje kwiyogoshesha
naraje kwiyogoshesha nyine ndangije aramekeza ageza hano kwa ngabo nari ndi mu buryo bwe nyine nge nabonaga ibyo ambwira ari ukuri nyine muri ya myaka y'abatini niyo nari ndimo nyine tukajya tuvugana gutyo gutyo nza kurwara nkamubwira ati narwaye akanyereza amafaranga nkagura nk'ikintu nyine nshaka ariko akajya akomeza mbaza ngo ariko muri wowe nta kintu wumva numva nacyahindutse muri wowe nkamubwira ati ntacyo kurwara malaria ngera aho ndemba ndamuhamagara nza inaje yananshakiye n'akazi nyine ngo nakomeza kwicara mu rugo ndaza na anjyana hari kwa fisi nyine karenge nangirana uwo munsi naraje bukeye ajya kunyereka bosi wo ngiye kujya nkorera nandishe nkajya njya gukora nyine bisanzwe ariko nkumva simeze none nibwo natangiye ngigeri na nga natangiye kumva nyine ko ntameze neza nkakora nkajya na saa tatu nkumva ibitotsi biranyishe nkajya mu buriri nkumva nshatse ikivuguto nkumva nyine nshatse ibintu icyo gihe yari ahari nyine nkumva twakoraga n'ahantu hamwe ariko salo ntabwo zari zimwe ubundi akambwira ati genda hari abaguha ibintu bitarengeje turubasa nzaza nzanishyure uko wumvishe ushatse ikintu ku munsi ariko apana buri sogonda nkagenda nyine icyo kivuga utumwa cyaka bindi genda ikura ariko ni umudugudu bavuga ati nyamara runaka aratwite ukuvuga ko icyo gihe cyose nawe ubwawe wari utaramenye ko twite nari narabimenye kuko nabimenye ndifite nk'amezi nyine nyine izo nama zabo nzigenderaho nyine ziranyubaka nda ndayirerera ko igeze nk'amezi atandatu mbibwira umuhungu mbimubwiye nawe agira ubwoba ariko urumva ko kubera we yahoraga mbaza ati nta kibazo urumva ahubwo we yarabizi ngira ngo nda ndayirera nyine bwije amezi atandatu ndabimubwira ndabwira umuntu wangiriye inama ngo mbimubwire nabuze ko nazabimubwira ubwenge buke nyine arangije simaze kubimubwira akajya arambwira ati buri nimugoroba ujye uza hano ndebe nkajyayo tukaganira bisanzwe ariko mu mudugudu naho bamereye nabi nyine ngo ni imbere ku muntu wantenda ngo bajye kugufuga ngo bajye kumurega nyine kuri ribu ngaho ngaho ariko muramuregera iki ko gufungisha umuntu atari byiza nyine babishyiramo n'agahato birangira n'ubundi tugiye kuri ribu tugiyeyo twasanzeyo umugabo aje arambaza ngo ufite imyaka ingahe ndamubwira ati mwabona gihe kingana gute ndamubwira ati se niwe wenyine mwabonaga ndamubwira ati niwe wenyine turabeshya ndamubwira ati ni ukuri niwe wenyine bandika nyine ibipapuro ndangije barambwira ati rero ubu nta shingiro twabona tumufunga nta gihamya dufite ko inda ari yiwe reka umuntu ubyara ngo tuzakomeza ikirego bamufate banze nyine bapime amaraso barebe ko bahuje umwana na se bahuje utaragera aho ngaho umenya yuko utwite mu rugo papa akimara kubimenya ubwo nicaramaga cyagarukiye aho ngaho bimwe by'ababyeyi narivumbura atangira nyine ku ntote zambwira ibintu ntumva nyine ntuka ariko nkavuga ati n'ubundi ni hahandi nzi ko nta kibazo nyine imiji izashira bigezaho nawe yigendera nyine ndapowa yaransiga arigendera kugeza na n'ubu n'ubundi yagiye indi ifite nk'amezi umunani nyuma uwo muntu uwo mugabo wari wagutenda cyangwa se uwo musore byanze bikunze yarakurutaga kuko urumva wari ufite imyaka mike akimara kumenya yuko cyangwa se ukimara kubimumenyesha ukamubwira yuko yaguteye inda mwakoze iki yatangiye kugufasha byagenze bite ntabwo yigeze amfasha nta n'ikintu umwana akiwazi we narabimubwiye nyine atangira kumbeshya beshya uwo munsi mbimubwira amaye icyatanu undi munsi tubeyo amamagana atandatu
bonayo meruka yiwe na ninzi saa nayo gayiwe meruka nyine amakuru nyine yazi ko nagenda basa bambwira ati we mine yavuye kukurega ahubwo baraza kugutwara ngo uburi gucika acika cyo nyine aragenda kizana n'ubu rero cyakora kuvuga naho tureka kuvuga nyine mbeshya ngo abanyuza amafaranga si yayohereza njye mpita mfata umwanzuro wo kumwihorera nkirerera umwana wanjye sineruka kuvugana nawe ubona kuvuga ko kuva amenye yuko iyo gutenda kugeza amagingo aya ngaya nta makuru y'umwana na n'ubu ngubu nta kindi kintu ajya gufasha amageze ingaya wapi macho njyewe ndibaga nkifasha umva abo umubyeyi yaramaze kukureka ndetse n'umugabo n'uwo mugabo we nawe amaze kukureka hanyuma ubwo inda yari imaze kugira amezi angahe icyo gihe arindwi urumva nabimubwiye ifite atandatu noneho mu kwezi kwa karindwi nk'ibyo byose byabaye papa nabonye nyine ko tugiye kujya twirirwa dushwana twahora mu nzu tugashwana byateka n'ibiryo rimwe na rimwe nabi ntibampe nariya bakambwira ati ngo gendura igipfu wariya ndaritse mpita nacunze adahari ubwo amafaranga nari akoreye kuri salo nari nyafite ibihumbi nimba ari umunani ndaza mfata nabanje kuba hari epfo kwa Gasongo mfata mu muryango ibihumbi bitatu harimo n'umuriro cunga papa adahari ndagenda mfata ibintu mfata na matera n'ibishuka nyine n'amasafuriya makeya mpita niyizira ntiyagira ikintu ntwara ntwanutse anyihoreye ubundi nyine ndaza nkomeza ubuzima gake gake amafaranga ngenda mpita nguramo andi yarasigaye nyine ndagenda ibitoki byari bihari ndagenda ngura igitoki ngura nk'ibiro cumi by'ubugani n'indagara n'ibinyobwa n'ikiro cy'ibishyimbo nyine nshyiraho ngaho ntangira nyine kubaho gutyo gake gake urumva haburaga amezi abiri ngo mbyare mu mezi umunani nsubira kwa muganga nyine umwana nagiye barambwira ati umwana umura ntago ngo uricurika ku mezi umunani nsubirayo barambwira ngo n'ubu umura ntago ngo nako umwana ntago aricurika ubwo ngira ubwara bw'asimana noneho ibi ni ibiki ndataha umunsi ndamfatiyeho nk'ari nko mu gitondo najya mvara nkagira ara nkasutama nava ara nagira nkasutama siri ni ibiki mbaza mama umugore wa budu arambwira ati ngo nanjye ngo byambayeho ngo nyine ngo kubera ngo bakubwiye ngo umwana naricurika ngo ubwo ngubwo ngo yicuritse nirirwaho kuryama nijoro birananira ndihangana ndaryama bukeye bwaho nabwo nirirwaho ariko numva nshatse inzoga mpita njya ku kabari usangamo inzoga se mpita njya ku kabari ngura inzoga y'igitanu naguze igitanu niyo mara ariko nabwo sinayimaze narahagurutse bimaze kugera mu mezi umunani itangiye kuguhinduka itangiye gutegeka ibintu uzajya urya cyangwa se uzajya unywa kandi papa uwo mwana ntago hari n'umubyeyi nawe ubwe nta sapoti hanyuma ubwo byaje kugera kuri ku rwego rwo kubyara tubwire ntuzuye kubyara nyine igihe cyo kubyara inda yaramfashe imaze kumfata nyine njya kureba ariho nsiyumujyanama w'ubuzima turajyambwira ngo oga witunganye tugenda n'amaguru tugeze kwa muganga ku kigo nderabuzima twagezeho nka saa moya n'igice bampimye hari hakoze abasitajeri bampimye basanga ngo nago umuriro urifungura bahita bampa taransiferi ariko mu kumpa taransiferi nagize ubwoba nyine ndavuga ko na mituweli epfiriya ntibari bunsaba amafaranga menshi ariko nyine ibyo birarangira bitewe n'ukuntu numvaga bavuga ngo uyu mwana atinze mu nda ngo arapfa mu cyangwa apfira mu matako ibyo byarangiye nyine sinabyitayeho nahise mfata moto ahari hari umugore nahasanze umaze iminsi ibiri ku nda nyine yaranze kuvuka amamagana narambwira ati tega akamoto wikwa
nitanega moto ndagenda ngezeyo direktera ransu masanga ngeze ku 9 arangije arambwa ngo jya kubyara arambwa ngo genda byare dore umwana nita kuvuka ndagenda nyine ndabyara maze kubyara wize mbona araje arambaza se bimeze bite ndambwira ati nyine naje kubyara kandi na mituweli nta n'amafaranga mfite ndambwira ngo ngihangane ndaje ndebe ko nkugenza yahagiye mu minota mbona nzaniye agapapuro arambwira ati umuganga uzaza kubaza iki n'iki by'umwereka kano gapapuro urumva kari akaribu mu kanya gato njya kubona ribu aho ubwo nahise njya ku gitanda nyine mu kanya gato njya kubona ribu ingezeho baramganiza nyine mbabwira uko byagenze bahita bambwira ati buri kintu serivisi yose yerekeranye n'umwana nyine yose n'abaganga bayinkorere bababwiye barayinkorera nyine nsohoka gutyo ubwo nyine nanabyaye iryo joro mbona ibyo kurya bukeye bwaho nka saa cyenda n'inzara yanyishe nabwo ndasohoka mbaza ndabwira wize ati se wize ko nta muntu urangiraho kandi nkamushonje wize yarihuse sinzi aho yakuye ibiryo anzanira umuceri ndarya ubwo n'abandi batangira kungeraho ku munsi wo gutaha rero ndagenda ibintu byose mbyirukankamo ndikeyera nta muntu turi kumwe nkajya nsigira umwana nk'umuntu ati undebere kubera ko iyo kakira agahinja ntabwo karira cyane nyine ngo gakunda kurira undangije rero umunsi wo gusezera mbyirukankamo mbona nta mafaranga banyatse mu gutaha rero mfata ibase hano n'igikapu umuntu uza akinshirira imbere mbundi nshikatira umwana ndisana nje rero nyine nkomeza muri iriya nzu yari ahepfo nyine nkomeza ubuzima gutyo nkomeza kwibanda wenyine abantu bakansura nyine bakamfasha na n'ubu hari abakimfasha nyine gake gake hanyuma umaze kubyara bose bameze nk'abanze kugufasha ubungubu muri rusange ubuzima bugufashe gute cyangwa se wasaba iki abari kugukurikira nyine urabona umwana ari kugenda akura uwo mbonye nyine ikiraka ndakora umfashije akamfasha muri make ikintu nababwira turimo tugana ku musozo umva ubuhamya cyangwa se iyo story ni story idasanzwe ku myaka wari ufite ukuntu wabashije kumanaginga ubuzima n'ubungubu ukaba ukirimo umanaginga n'ubwo wenda bitanakoroheye ukubona n'ubundi ukibana turasoje rero ubwo ndumva ikintu nakora ari ukugushimira nk'ubwa ukomere warabaye umuntu ukomeye n'ubundi wongeremo agatege natwe nkanya turakisi tuzajya wenda tumenya uko bimeze tuzajya tugusura bisanzwe wakoze kwemera kutuganiriza murakoze namwe